Right outside of this jam-rock town, there's a red dirt road to a whole lot of nothing. Got a deed to the land, ain't my ground, this is God's country. Ukwibyara ntabwo bitera agahinda. Abenshi baririmba umunsi ku wundi bavuga yuko bitera ababyeyi neza, ariko si koko nibyo cyangwa no kubeshya. Hari bamwe mu bana bashobora kubyarwa ariko ejo ugasanga babereye ibirumbo ababyeyi babo. Hari n'abandi bashobora kubyarwa ejo bakabera zahabu ababyeyi babo. Ibi bivuze iki rero? Bivuze ko mu bana bose umuntu yabyaye havamo bamwe bakaba beza, abandi bakaba bakunanira bitewe n'impamvu runaka. Iki ni ikiganiro kwibyara gutera ababyeyi neza kuri Taratibu TV. Nge nitwa Justin Harerimana. Uyu munsi twatugiye kureba ku muhungu wa Bob Marley, umwami wa reggae witwa Damian Marley, uzwi ku izina rya G.R. Gonge. Ikaze mu kiganiro cyacu cya none. Damian Marley, uzwi ku izina rya G.R. Gonge, ni umwe mu bahanzi b'ibyamamare bo muri Jamaica n'isi yose. Ni umuhungu wa nyakwigendera Bob Marley, umwami wa reggae ndetse n'umunyamideli Cindy Spear wabaye Miss World mu cya 1976. Damian yigaragaje nk'umuhanzi wigenga ufite umwimerere mu njyana ya reggae, dancehall na hip hop. Akabazwiho guhuza ubutumwa bwimbitse n'injyana z'ubu. Damian yiyerekanye ku ijwi rye ryihariye, uburyo akora indirimbo zifite ubutumwa n'ubuhanga bwo guhuza umuco wa Jamaica n'injyana zigezweho. Ni umwe mu bahanzi bahinduye reggae bayihuza n'urubyiruko n'igihe cya none. Amavu n'amavuko. Damian Marley yavukiye Kingston mu gihugu cya Jamaica ku itariki ya 21 Nyakanga mu cya 1978. Ni umuhungu wa nyuma wa Bob Marley na Cindy Spear. Yavukiye mu muryango wuzuye impano mu muziki, aho abavandimwe be nka Ziggy, Stephanie, Juliana Marley nabo bari abahanzi bazwi ku rwego mpuzamahanga. Akiri muto, Damian yagaragaje impano idasanzwe mu miririmbire no mu myidagaduro. Yatangiye gukunda umuziki akiri umwana, yigira byinshi ku bikorwa bya se n'abandi bahanzi bakoranaga barimo The Wires. Ibi byamufashije gukunda injyana ya reggae no gukunda guhanga indirimbo zifite ubutumwa bwubaka. Intego yari yo gukomeza umurage w'umuryango ariko mu buryo bugezweho. Akiri muto, Damian yagaragaje impano idasanzwe mu miririmbire no mu myidagaduro. Atangira gukunda umuziki, yibona mu bikorwa bya se n'abandi bahanzi bakoranaga nka The Wires. Kuri Damian, gukunda injyana ya reggae no kuririmba indirimbo zifite ubutumwa bwimbitse byabaye isoko y'urukundo rw'ishyaka mu muziki. Dore uko yinjiye mu muziki. Damian Marley yatangiye umwuga we w'umuziki mu mwaka w'1992 akiri umwana. Aba umuririmbyi mu itsinda ry'abana ryitwaga The Shepherds. Uko yakoranaga n'iri tsinda byamuha amahirwe yo kwiga uburyo bwo guhanga indirimbo no gutaramira abantu. Nyuma y'imyaka mike, Damian yatangiye urugendo rwe nk'umuhanzi wigenga. Mu mwaka w'1996 yasohoye album ye ya mbere yise Mr. Marley ku isonga y'inzu ya Tuff Gang Records. Uyu yerekanye uburyo afite umwimerere wo guhuza imizi ya reggae n'imisusire ya dancehall. Indirimbo nka Trouble, Keep on Grooving zatangiye kumenyekanisha izina rye mu ruhando rwa muzika mpuzamahanga. Iterambere ry'umuziki we. Mu mwaka wa 2001 Damian yasohoye Halfway Tree, album yamuhesheje Grammy Award for Best Reggae Album. Iyi album yagaragazaga uburyo Damian ahuza injyana gakondo na hip hop na dancehall n'indirimbo zifite ubutumwa bwimbitse ku buzima bw'abantu. Muri 2005 yasohoye Welcome to Jam Rock. Indirimbo yahise iba hit ku rwego mpuzamahanga, ikamugeza kuri Grammy ebyiri mu mwaka wa 2006. Iyo ndirimbo yabaye icyitegererezo mu nzego z'abakoraga reggae y'igihe gishya. Mu mwaka wa 2010 Damian yakoranye na Nasi mu gukora album yitwa Distance Relatives. Iyi yavugaga ku bumwe bw'abirabura n'umuco wabo. Yakoranye kandi n'abahanzi Skrillex, Sean Paul, Stephen Marley, Jay-Z, Busta Rhymes na Beyonce. Agaragaza uburyo ahuza umuco wa Jamaica n'uw'isi yose.
Iterambere rye mu muziki ryagaragariye mu guhuza injyana gakondo n'injyana zigezweho, gutunganya amajwi y'umwimerere no gushyira ubutumwa mu ndirimbo. Damian Marley afite ibihembo birenga 5 muri Grammy Award kandi afatwa nk'umwe mu bahanzi bahinduriye reggae isura nshya. Imyitwarire n'imibanire. Damian Marley azwi nk'umuhanzi wicisha bugufi, wubaha abandi kandi ufite indangagaciro z'umuntu. Ku bakunzi be ni umuntu wiyeguriye umuziki ufite ubutumwa, akora indirimbo zitigisha gusa ahubwo zigamije gukangura abantu, gushishikariza urukundo no guteza imbere amahoro. Ku bitaramo n'imbuga nkoranyambaga aho akoresha Facebook, Twitter, yagiye agaragara nk'umuhanzi ufite icyerekezo cyiza n'icyubahiro, adakoresha izina rye gusa ahubwo yitangira ubutumwa n'impano ye. Damian yazanye impinduka zikomeye ku rubyiruko rwa Jamaica n'isi yose mu buryo bwo gukunda reggae no kuyihuza n'injyana z'ubu, ibigwi n'ibikorwa by'inyongera. Uretse umuziki gusa, Damian Marley akora imishinga y'ubucuruzi mu bijyanye n'ibidukikije n'imishinga yo guteza imbere urubyiruko. Umwe mu bashinze kandi bayobora Tavgong International, inzu y'amajwi ya Bob Marley. Yagize uruhare mu bikorwa by'ubuhinzi, imishinga yo guteza imbere ibidukikije ndetse no gufasha urubyiruko kwihangira imirimo. Damian kandi yashyigikiye amashuri n'imiryango ifasha abana batishoboye, agaragaza ko umurage we urenga umuziki ukibanda ku iterambere ry'abaturage n'urubyiruko. Icyo ahagarariye n'ingaruka ze. Damian Marley ni umwe mu bahanzi bazanye isura nshya mu muziki wa reggae, akawuhuza n'igihe cy'ubu. Afatwa nk'icyitegererezo ku bahanzi bato muri Jamaica na Afurika kuko yabashije gukomeza umurage wa se Bob Marley ariko akawushyira mu buryo bw'ubu. Indirimbo ze zigaragaza amahoro, uburinganire, uburenganzira bwa muntu n'urukundo. Damian yatumye reggae ibasha gukundwa n'urubyiruko, ayihindura umuziki w'igihe gishya ufite ubutumwa kandi ufasha guhindura sosiyete. Izina rye rizahora mu mateka nk'umuhanzi wahuje ibisekuru bibiri bya reggae, akaba intumwa y'amahoro n'ubumwe mu muziki. Umurage ukazahora usigasirwa mu butumwa, ibikorwa n'indirimbo ze. Kugeza ubu Damian Marley akomeje gukora umuziki uhuza reggae, hip hop, dancehall na afro fashion. Akora ibitaramo ku rwego mpuzamahanga kandi afasha urubyiruko rwa Jamaica mu mishinga ye y'ahazaza. Ateganya gusohora album nshya igamije amahoro n'iterambere rya Afurika ndetse no gukorana n'abahanzi b'Abanyafurika mu guhuza reggae n'injyana nka afrobeat n'amapiano. Damian yemeza ko umuziki ari intwari ikomeye yo guhuza abantu kandi ko yifuza gukomeza umurage wa Bob Marley mu isura y'iki gihe. Damian Marley mu bitaramo bikomeye nka Reggae Sound Fest, Coachella na Tavgong International, ahose agenda yigaragaza nk'umuntu ukomeye cyane. Reka mushimire wowe ukomeza kubana natwe, musaba gukora subscribe, share, like, comment kuri Taratibu TV kugira ngo amakuru n'ibiganiro byacu bikomeze bikugereho umunsi ku wundi. Nge nari Tini Mind ha Rerimana.